Leta zunze ubumwe za Amerika ishyaka riri ku butegetsi ndetse n'iry'abademokarate abademokarate ndetse n'abarepublicane ubu ngubu ntabwo bari gucana uwaka kubera imfashanyo zikomeje koherezwa mu gihugu cya Ukraine amakuru twikuriye mu ndayisi ndetse benshi bari bataraba no gutangaza aragaragaza neza yuko aya mashyaka yombi arimo arasa naho ahanganye mu buryo bugaragara ku buryo buri ishyaka rya Biden ryo hafi ya bose abenshi ni abashyigikiye gufasha Ukraine abandi rero batava mu ishyaka rya Biden rwose bo nta nubwo bakeneye kumva izi mfashanyo zose zikomeje guhabwa igihugu cya Ukraine nk'uko twagiye tubireba mu ishyaka ry'abademokarate havuye umugabo witwa Mike Owen uyu Mike Owen we yageragezaga kumvikanisha yuko n'ukuri imfashanyo bakomeza guha Ukraine nta nyungu n'imwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba bifitemo habe na gatoya ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Vere Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tukikomezanyiriza kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwafashe inyakira amajwi zanyu ngo tubane niba uri umusangwa gerageza usharinga ayo makuru kuri stati zawe za Facebook Twitter ndetse utibagiwe ni WhatsApp aha ho hose gerageza uhageze ayo makuru nk'umuntu w'umutaramu tubana kenshi muri aya makuru niba wamaze kubikora aho ni sawa cyane umusangwa niba ari ubwa mbere nawe ugeze kuri televiziyo yacu ngo dukandire subscribe uje nawe ukora ibintu byitwa share n'abagenzi bawe bamenye igicumbi cy'amakuru kitabame gihuha ni kuri PaparazziTV noneho ubundi twijyanire mu makuru tujye kwihuta tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishyaka riri ku butegetsi ndetse n'iry'abademokarate abademokarate ndetse n'abarepublicane ubu ngubu ntabwo bari gucana uwaka kubera imfashanyo zikomeje koherezwa mu gihugu cya Ukraine amakuru twikuriye mu ndayisi ndetse benshi bari bataraba no gutangaza aragaragaza neza yuko aya mashyaka yombi arimo arasa naho ahanganye mu buryo bugaragara ku buryo buri ishyaka rya Biden ryo hafi ya bose abenshi ni abashyigikiye gufasha Ukraine abandi rero batava mu ishyaka rya Biden rwose bo nta nubwo bakeneye kumva izi mfashanyo zose zikomeje guhabwa igihugu cya Ukraine nk'uko twagiye tubireba mu ishyaka ry'abademokarate havuye umugabo witwa Mike Owen uyu Mike Owen we yageragezaga kumvikanisha yuko n'ukuri imfashanyo bakomeza guha Ukraine nta nyungu n'imwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba bifitemo habe na gatoya ndetse we agakomeza yumvikanisha yuko aramutse ageze mu butegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yuko ashobora guhita ahagarika izi mfashanyo zose zihabwa Ukraine noneho Ukraine ahubwo bakayihatiriza kujya mu mishyikirano na Vladimir Putin ati mwebwe mukomeza gutanga imfashanyo ku gihugu cya Ukraine ni mwebwe mukomeje kwica abaturage benshi bari gupfira muri iyi ntambara ndetse n'ibikorwa byabo by'amajyambere ntimutekereze yuko gukomeza muha Ukraine ibirwanisho ari wo muti w'igisubizo gishobora gukemura hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine ati ibingibi rwose turabirambiwe ariko uyu nubwo yavugaga ibi harimo n'abandi benshi nabo babacecetse ariko batavuga mu by'ukuri intambara ya Ukraine igaragara nk'aho imaze kubarambira ariko benshi utinyutse kuvuga nawe avayo akabasha kwerekana igitekerezo cye kuri iyi ntambara ya Ukraine ndetse icya kabiri
ntabwo byumvikana neza neza ukuntu ngo bakomeza kuzaba mu buzima bwo gukomeza gufasha igihugu batanatekereza waho kizakura amafaranga yo gusubiza leta z'ubumwe za Amerika ku mafaranga yose imaze kugenda ibasukaho ndetse uyu nguyu we akavuga ati amafaranga y'umutanga umusoro rwose yakabaye afite ibindi bintu akora nta mpamvu yuko yakomeza guhabwa igihugu cya Ukraine ndetse n'imbunda bakomeza kubaha Mike Awell yakomeje avuga ati jyewe ntabwo nshyigikiye yuko Ukraine ikubitwa cyangwa se ikomeza kuba muri ibyo bibazo rwose icyo twakoze twaragikoze cyo kuba twarafashije Ukraine ariko Ukraine aho bigeze biragaragara ko nayo idashaka kuba yuko intambara yayirangiza bitewe n'imfashanyo dukomeje gusukira iki gihugu mu by'ukuri nta nyungu Amerika tuzayibona nta nyungu tuzabona muri iyi ntambara uko byaba bimeze kose uyu mugabo akimara kuza atavuze ibyo ngibyo kuri televiziyo ndetse ni naho yari arimo kubivugira havuyeyo umugore witwa Michelle uyu nguyu witwa Michelle Cardonova ni umugore nawe yavuye rwose bigaragara ko ahubwo ashobora kuba ava muri indi shyaka nawe yavuyeyo akubita atanzitse uyu wavugaga ngo Ukraine ntibazongera kuyifasha kuyifasha ngo bajye ntibazongere kuyiha imfashanyo yavuyeyo aravuga ati ibintu murimo nibyo muri kuvuga byose nta hantu namwe bihuri none se muragira ngo ni mudafasha Ukraine murabona mukabona intambara irimo katariyo yayishoje ku Burusiya ikaba atari ukuvuga ngo yenda niyo yagiye kwanduranya bayisanze iwayo baraza barayikubita barayizengereza none n'ibihugu byakabaye bifasha kugira ngo ibe yakwikura muri iyi ntambara uvuye yuti nibahagarika imfashanyo abaye ari wowe ufite igihugu ukiyobora ukaza ugaterwa hanyuma ukabura ugufasha cyangwa uza kukuvuganira wabyakira gute uyu mugore yavuyeyo nk'umugabo wese arahagarara aravuga ati jyewe rwose imfashanyo baha Ukraine nta kintu na kimwe kuri jyewe numva zibangamiyeho leta z'ubumwe za Amerika leta z'ubumwe za Amerika ntabwo ari bishobora guhombeshwa n'amafaranga dutanga batanga hariya cyangwa se imbunda bohereza mu gihugu cya Ukraine Amerika niba kereka utazi status zayo ariko uramutse uzi amateka ya leta z'ubumwe za Amerika ubundi uzasanga leta z'ubumwe za Amerika ari igihugu kigomba guhagarara hagati ahari imirwano kikayihosha aho babona bakeneye yuko bagomba kujya kurwana babona ko bikwiye bakajyamo ubwo rero ushobora kuba utazi neza status ya leta z'ubumwe za Amerika ndetse na bimwe biyiranga binatuma iba igihangange uyu ni umugore wabivugaga arimo kubwira uyu nguyu wavuye ari kuvuga yuko Ukraine ikwiye guhagarikirwa imfashanyo umugore aravuga ngo ahubwo yaba byashobokaga mu mafaranga batanga cyangwa imbunda batanga tukazabona bibyaye umusaruro mwiza kuko ntabwo dutekereza yuko igihugu nka Ukraine gishobora guterwa n'Uburusiya isi yose kakihorera umurusiya akagikubita akakizengereza mu buryo bwo gushaka kugira ngo uburusiya burebe ukuntu bwakongera gutegeka igihugu cya Ukraine noneho bagisubize mu bihugu byahozeho byahoze ari iby'abasoviet ahubwo we Vladimir Putin arashaka kuyoboza ibi bihugu byegeranye nawe inkoni y'icyuma ntabwo ibingibi rwose twabishyigikira ntabwo ibingibi rwose bikwiye gushyigikirwa habe na gato uyu mudamu Michelle yagerageje rwose kuvuga ibingibi nabwo yabitwitingaga abantu benshi wabonaga ko bamushyigikiye ndetse bakamubwira bati ubashije gusubiza uriya mugabo w'umugome ngo utashaka yuko Ukraine ikomeza gufashwa ikibazo rero cyakomeje kumvikana cyane muri leta z'ubumwe za Amerika habamo bamwe babashaka yuko Amerika ihagarika imfashanyo zose iha Ukraine abandi bakavayo bavuga bati zirakwiye zigumeho kuko ikigaragara umurusiya niwe wanduranyije
ndetse akaba ari nawe wateye iki gihugu cya Ukraine atakwiye bamwe bati akwiye gukubitwa n'ubutaha ntazongereye kujya yinjirira ibihugu by'abandi akomeza kubigabaho ibitero ngayo nguko n'abademokarate ndetse n'abarepublican urebye nibo bagerageje gukozanyaho mu magambo umwe aciye kuri televiziyo undaca kuri Twitter noneho ubundi batsumuriro biratinda uwiteka akomeza guhezagire muvandimwe.